Reka nizere ko mumeze neza, nizere ko mukomeye kandi uwaba afite ibibazo yihangane. Uyu munsi natekereje ko ndibuze kuza kuvuga gusubiza ku bibazo abantu bagiye babaza, nkaza kubisubizaho mu magambo make ariko nkatanga n'inama. Ni iki twakora bibaye ngombwa kugira ngo ibibazo dufite cyangwa inama uko njye mbyumva ari njyewe, kuko hari ikibazo, hari igihe ujya kubaza umuntu ikibazo ariko we yaba agiye kugusubiza ibintu akagusubiza ibintu atagendeye uko we yabikora. Njye rero ndifuza kuza kuvuga ibintu ngendeye uko numva nabikora. Ikibazo cya mbere barambajije ngo kubera iki study visa zisigaye zitinda, ese ni izihe ngaruka bigira? Dore uko batubajije. Angelique warakoze kumbaza iki kibazo, warabajije ngo ino minsi Poland Embassy ntabwo barimo gutanga appointment, 2 months passed without get it, cyangwa haba hari igihe kizwi hagati ya application no kubona appointment. Wakoze ku makuru cyane kandi mu gihe amfitiye umumaro cyane. Thank you brother. To not be fluent in speaking, it can be another cause. Okay. Iki kibazo kirimo ibibazo byinshi ariko tuvugisha ukuri, ikibazo cya mbere gishingiye mu kwa kabiri muri Polonye bahagaritse amakontara y'abantu batangaga amaviza. Ibyo rero byatumye habaho delay, ariko uretse ko na mbere kuva intambara yo muri Ukraine yatangira, urebye navuga ko kubona viza byagiye bigorana, appointment zagiye zigorana. Kubera iki? Impamvu ya mbere navuga kubera iki niho ngeze, ishingiye kuba Polonye ubu imaze kwiyumva, abantu benshi bamaze kuyimenya, abantu benshi bamaze kumenya yuko ari igihugu, abantu benshi ntabwo bari bakizi. Ndakubwiza ukuri ko mu myaka nka 2010 na 2020 mbere ya covid, wajyaga Tanzania kubona viza bahitaga bayiguha bukeye bwaho, ariko nkanjye nza byari wategerezaga hafi ibyumweru 2-3. Urumva bitewe nuko abantu babaye benshi, abantu bayishaka ni benshi, rero ibyo bituma urumva nyine iyo abantu ari benshi bituma n'ibyo gukora biba byinshi. Otherwise kandi ni igihugu navuga bitewe n'ukuntu gifite umutekano, kirinda umutekano wacyo, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugupfa kwitabaza ngo uhituza. Rero ibyo byose byongera akazi, byongera umwanya, byongera verification, byongera kwita ku tuntu twinshi, kandi ni igihugu navuga kikiri abakonservateri, baracyakomeye ku bintu byabo. Rero ibyo bituma kumva ko wahituza biragorana, appointment ziratinda, ariko iyo uyibonye amahirwe aba ari menshi yo kubona wabona visa. Ikindi twibuke ko ni igihugu mu bihugu bya Schengen, nicyo gihugu byari byoroshye kuba wazamo. Ni ukuvuga ngo tuvuze Schengen ni iki? Ni ibihugu, dufate urugero nko kubona viza ya France, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Rero Polonye niyo yari inzira yo kuba wanyuramo ukaba wagera no mu Bufaransa, wagera mu Budage. Rero birashoboka ko bitenda nuko baba babona raporo, wenda niba ari abantu benshi bagiye baza bagahita banyerera bakagera mu bindi bihugu, ibyo byatuma viza cyangwa appointment kuyibona bigorana. Ni ukuvuga ngo handi uyibona uri wa muntu kabisa nyine wayivunikiye. Rero nsubiye ku kibazo wabajije ngo ese hari igihe kizwi? Tuvugisha ukuri nta gihe kizwi. Hari igihe mu gitondo babyuka ugasanga systeme bayifunguye, bisaba ko uzajya wicara ugacekinga buri gihe kugira ngo umenye niba systeme bayirekuye. Baba bayirekuye ukapplyinga. So systeme rero bakoresha ni e-consulate, noneho niyo igufasha, ndaza kubikwereka. Rero bisaba ko buri gihe uzajya wicara ugacekinga, by'umwihariko bajya bavuga ngo muri weekend ugahora wicaye kuri systeme ugerageza. Reka nze mbereka.
Ah, Mana yanjye we. Okay, Poland. Sorry, nari nzi ko aka kantu kagifunguye ariko ndabona kifunze. Kuvuga ngo kugira ngo uze ujye kureba ushaka ku apurayinga visa, uza hano kuri iyi website yitwa www.gov.pl. Iyi niyo navuga ibaho ibintu byose ukeneye, warangiza singaho mbabure. Warangiza hano haba hari amakuru yose pe. Work immigration, hariho amakuru yose. Reka turebe. Kankoresha iyi website ariko uciye hariya wayibona, wayigeraho. So secure e-consular, secure, then hano niho uza ugaca ukandikamo Tanzania, kuko niba ushaka Tanzania, sorry, Tanzania. So yaje, warangiza ugakandaho, ugahita uhitamo appointment, aho icyicaro cyabo kiri Dar es Salaam. Nyuma ukahita ubona, kandi mbenze mbishyira mu cyongereza, ukahita ubona Tanzania, Dar es Salaam, choose, then ugahitamo national visa. Muri national visa iyo uyihisemo barabanza bakakubaza verification code, ukandika izi tag TAS urwego, then uhitamo type. Ni ukuvuga ngo uhisemo hano ushaka kuza kwiga nk'umunyeshuri ugahitamo icyo gihe ntabwo bakwemerera, so ntabwo icyo gihe byakora. Ugahitamo next, Tanzania, ugahitamo next. Urabona ko nk'umuntu uje gukora nk'umukozi we biremeye, unako nk'umuntu uje gukora biremera, ariko nawe urabona ko abantu bashaka nko kuza gukora draw, icyo kuguheza appointment bizaba mu kwa gatanu. So urabona hano ushobora kwita uza application form, so ukuzuza ibi byose. Ariko nk'umuntu ushaka kuza gukora nk'umunyeshuri, reka nze nkwereke. Aricyo kibazo Angelique yabajije. Ikibazo Angelique yabajije, urebe ukuntu gikomeye. Urabona ko ku mukozi we byemera, ku munyeshuri akoresha study visa, agahitamo location Dar es Salaam, one person. Urabona ko bahita bakubwira ngo all available date have been reserved, please make an appointment at later date. So ni ukuvuga ngo ntabwo byemera. N'iki kibazo wabazaga rero, nakugira inama yo kwihangana ugategereza. Ikindi wabajije ngo ibyo kutavuga icyongereza neza, nabo si bakivukiramo, ibyo ntibigutere ubwoba ngo bazareba icyongereza cyawe cyane, bazakubaza ibibazo navuzeho, nubisubiza neza bazaguha appointment. So ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ese kubona akazi bisaba imyaka ingahe? Brenda wakoze kutubaza icyo kibazo, wambajije ngo none se ngo nta myaka ntarengwa mu bijyanye n'akazi. Ukuri guhari na reality ihari ni uko imyaka itarebwaho, ariko hari ukuri. Ntabwo nk'umuntu ufite imyaka 40, 50 byagorana kuba wabona visa yo gukora n'indi visa, sibyo? Byagorana. Ariko nkurikije, reka nguhe ibyo bavuga
bisabwa, wowe noneho nawe uzashyire muri ukoreshe personal judgment yawe urebe. Icya mbere gisabwa ni ugukuza application form. Icya kabiri gisabwa ni ukwishyura amafaranga ya application form. Icya gatatu ni ukwerekana ko umuntu ugiye kuguhereza akazi yemerewe cyangwa ari muri National Code Register, yemerewe kuba yatanga akazi. Icya gatatu ni ukwerekana current record of employees economic activity, kwerekana ko umukoresha wawe yemerewe nyine afite ibyo akora. Icya gatatu ni kopi ya passport. Icya gatanu ni kwerekana health insurance. Ibi n'umunyeshuri arabisabwa. Kwerekana kopi ya statement y'umukoresha. Ikindi ni ukwerekana kontara yawe wahawe n'umukoresha. Ariko hari ukundi kuri, si byumvikana, hari ukuri, hari ibyo dutangaza, kuko baramutse bashyizeho imyaka, wumva impamvu baramutse bashyizeho imyaka, kuko hatenda umuntu ufite imyaka 40 niwe wemerewe kwa 35 niwe wemerewe kwa applying. Iyo nkeka ko bishobora kuba wenda babifata nka discrimination. So rero kugira ngo wirinde ibyo bibazo, ushyiraho ibintu biri generique, umuntu yaba atabyujuje ukamuhereza ukamuha refuse. So nicyo navuga rero, uko niko kuri guhari. Icyakora nanone hari ibindi bintu ukeneye kumenya, yuko mu gihe cyose waba wabonye visa, iyo uramutse uhinduye umukoresha ukajya mu yindi kampani, iyo kampani nshyashya iba igomba kugusabira work permit, kubera ko iyo uje nk'umukozi uvuye mu Rwanda, ibyangombwa byawe biba biri mu mazina, work permit yawe biri based ku uwo mukoresha wawe. Akwirukanye cyangwa ugahindura akazi, biba ngombwa yuko umenyesha immigration office mu minsi 14. So inama rero zindi, ikindi nari nabuze ndabaza kubaha inama. Bulgaria, igihugu bita Bulgaria, sinzi niba abantu bakizi, na and Romania byinjiye mu gihugu mu cyo twita Schengen. So niba byarinjiye muri Schengen rero bivuga iki? Bivuga ko umuntu kuva ku itariki 31 z'ukwa gatatu, umuntu uri muri Bulgaria na Romania ashobora gutaraversa akaza muri Pologne, cyangwa uri muri Bulgaria akaza muri Pologne, cyangwa natwe twari dusanzwe tujyayo, n'abandi bari basanzwe bajya, ariko ubu ntabwo bemerewe kuza, byasabaga ko wapplyinga visa. Icyo bivuze ni iki? Bivuze ko nk'umuntu, ibi bihugu ni ibihugu bigikeneye abantu, ni ibihugu ushobora kujyamo ugashakamo ishuri, warangiza wageramo hagati mu gihembwe mo hagati ugakora icyo bita hari uburyo amashuri y'i Burayi yubakitse ku buryo uba ushobora guhita umuvinga ukaza muri Pologne, cyangwa ukazajya mu Bubiligi, cyangwa ukaza mu Budage. Ubwo nibwo buryo numva bwaba, as long as ufite aya makuru uyabonye, numva nawe wayakoresha. Uyakoresheje byagufasha gutuma, kuko muri Pologne birahenze. Kandi ikindi kintu nababwiye nuko muri Pologne ubu kubona akazi bisigaye nyine bitangiye gukara, bitangiye kuba imbaraga, bitangiye gusaba nyine kuba ufite experience, kuba ufite imbaraga, ufite ubumenyi bwihariye. So byari shuwadiro mu minsi ishize, ko mu minsi ishize hari abantu bahageze kera bari bafite utuzi dutatu muri covid, ariko uyu munsi no kubona kamwe ni intambara. Rero ibyo bituma nkubwira ngo wakoresha andi alternative, nko kubona visa ya Bulgaria, ya Romania, ntabwo bisaba kuva mu Rwanda ngo ujye hari, kandi amafaranga basaba ni 5,000,000. Urumva iyo ni amahirwe ushobora gukoresha, noneho iyo opportunity yaza yo kujya kwiga mu bindi bihugu, ukaba wajya kwiga, ntacyo ukuntu byita ninza kubyibuka nzabibabwira, ariko ayo mahirwe arahari.
yuko ushobora kuva muri Polonye, muri Bulgaria cyangwa muri Polonye ukajya kwiga muri Estonia. Rero ayo ni amahirwe twagerageza gukoresha. Ikindi kintu nshaka kukubwira ko abantu bari bamaze iminsi